nuko bari barwaye twabara ikipe ikindi nuko maze kuvugana nabo difference dufite n'amanota 3 nababwiye kandi bambwiye coacha nta bintu byo kutubwira ngo tuzatsinda oya ubwo navuze amagambo make muri rusange nyari kamara urumva hari master hari na mayor ushize ntabwo bwakenye kubera imvune buriya umukinyi amaze gusohoka hanze kandi afite ubwenge wamushira aho ukamubwira konsinye abayumva kuri Abuba nta kibazo mfite benshi bavuga ngo nta myitozo afite ariko buriya ubwenge nimba ubufite mu mupira cyangwa mu buzima nimba ufite ubwenge byinshi urabikora ariko utafite ubwenge bisaba ko ugira imbaraga n'ubwenge myitozo arayifite irahagije yo gukina na kamara ababwiye abantu babiri bazatangira match Abuba arahari na kamara abandi nzabapanga abandi cyane basigaye muri kamera y'amasudi ntabwo mvuga ekipe adverse oya mvuga Rayon Sports niyo bindeba ibitandeba hari abatoza babo muzaze kubabaza nta rufunguzo ruhari kuko buriya imana niyo igu byara na ipasi byarashize ni 2016 suko wabivuze twari bagiye ya 2016 bisigaye mu mateka gusa mu kibuga n'ibindi buriya classico ni classico usanga imwe idafite forme cyangwa abakinnyi barwaye ariko akaza afite izindi mbaraga kuko babandi badahari urumva ntabwo wavuga ngo ngiye gutsinda urumva ntabwo navuga ngiye gutsinda oya ngiye gushaka insinzi abafana gusa nkeneye bose gutangira imana abakinnyi barahari abatoza barahari komite irahari abafana badusange ku kibuga dukorera imyitozo biduha imbaraga na mudi iba imeze neza tutangira match ya peri tumeze neza mu mutwe tubabona abafana bacu kuko tumenyeye ko barimo budufana bari benshi baze bari benshi kuvejo kwa gatanu no kuri match.